Yesu ashimwe bakunzi ba Yesu avugwe neza Official, uyu mugoroba tunejejwe n'Imana mu mitima yacu kubw'uburinzi bwayo bukomeye. Tugiye kuganira ijambo ry'Imana rero, tubonye mwene data ugiye kurituganiriza, icyo Imana yashyize ku mutima we ntabwo nabasha kukimenya, ariko kuko Imana ireba ikamenya icyo dukennye n'icyo dukeneye, iramushyigikiye kandi iramukoresha kugira ngo itugezeho icyo ishaka ko twumva. Reka dutangire tumuha ikaze atwibwire, akomeza atuganiriza n'ijambo ry'Imana, Imana ibe mu ruhande rwe. Tuguhaye ikaze. Murakoze cyane, haleluya. Amen. Yesu ashimwe cyane. Nitwa Ndacyayisenga Eric. Imana ikabashimye yuko uyu mugoroba tuza gusangira ku ijambo ryayo. Imana ishimwe cyane. Hanyuma mbere yuko dutangira, reka dusenge Imana. Turagushimiye Mana yo mu ijuru, turagushimiye Murengezi w'ubugingo, turagushimiye Data wa twese ko wabanye natwe, wabanye n'ababyeyi, ubana n'abagabo, ubana n'abana, ubana n'urubyiruko, utugirira neza, uraturengera, icyubahiro ni icyawe. Mwami mwiza rero, tugushimiye kubw'uyu mwanya uduhaye kugira ngo twumve inkomezi idukomeza muri runo rugendo dukura mu ijambo ryawe. Ndagusabye cyane ngo buri wese ugiye kuryumva umweze kandi umuboneze, ubane natwe, uduhe ibihe byiza, imbaraga n'amavuta. Ndakwinginze cyane ngo ijuru niriterane ku bwacu muri uyu mwanya, kandi uduhe kugubwa neza kuko uri Imana. Ngaho bana natwe, uvugane natwe, ibyo ushaka ko tumenya ubitwumvishe mu mitima yacu, ijambo ryawe riganze mu mitima yacu, ukomeza kuturengera, ugira neza bugacya bukira. Amen, haleluya. Tugiye gusangira amagambo, ijambo ry'Imana. Turaza gusanga mu Byakozwe n'Intumwa ibice 12, turahera ku murongo wa 4. Amaze kumufata amushyira mu nzu y'imbohe, amuha abasirikare 16 kumurinda bane bane, agira ngo azamushyire abantu Pasika ishize. Nuko Petero arindwa mu nzu y'imbohe, ariko ab'itorero bagira umwete wo kumusabira ku Mana. Imana ishimwe. Herode araye ari bumusohore, iryo joro Petero yari asinziriye hagati y'abasirikare babiri, aboheshejwe iminyururu ibiri. Abarinzi nabo bari ku rugi barinda inzu y'imbohe. Nuko marayika w'Umwami Imana ahagarara aho, umucyo waka mu nzu. Marayika akoma Petero mu mbavu, aramukangura ati: "Byuka n'ingoga." Iminyururu imuva ku maboko iragwa. Marayika aramubwira ati: "Kenyera ukwete inkweto zawe." Abigenza atyo. Arongera aramubwira ati: "Wifubike umwitero wawe unkurikire." Arasohoka aramukurikira, ariko ntiyamenya ibyo marayika akoze ko ari iby'ukuri, ahubwo agira ngo abirose mu nzozi. Banyuze ku barinzi ba mbere no ku ba kabiri, bagera ku irembo rikingishijwe urugi rw'icyuma rijya mu murwa, rubakingukira ubwarwo, barasohoka banyura inzira imwe. Uwo mwanya marayika amusigaho. Imana ishimwe cyane, haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana dusanze mu Byakozwe n'Intumwa, kandi hari icyo ritubwiye. Imana ishimwe. Twumvise ukuntu Petero yari ari mu nzu y'imbohe, kandi icyo gihe ngo umwami Herode yashakaga kumwica. Imana itugirire neza. Nshuti bene data, ijambo ryacu twarihaye intego ivuga ngo haracyari ibyiringiro. Nawe utekereze mu mutima wawe uvuge ngo haracyari ibyiringiro. Imana ishimwe. Icyo gihe ngo Petero ubwo yari ari mu nzu y'imbohe, yari aboheshejwe ngo iminyururu. Imana ishimwe. Amaboko ye uko biri kose yari aboshywe, kandi ngo yari ari hagati y'abasirikare babiri. Muri iryo joro Uwiteka Imana ishobora byose ngo yohereje marayika wayo. Petero yabonaga birangiye. Petero yararebaga hirya no hino akabona inkuta za gereza, yareba hirya akabona abasirikare, yareba ku maboko ye akabona ni iminyururu, yareba hose akabona ntaho yanyura. Imana ishimwe. Kandi urupfu rwose rwari rumusatiriye, kubera yuko Herode yabonaga igihe cye kigeze cyo kuza kumwica. Ngo yari araye ari bumusohore, ubwo uwo mugoroba bwari gucya, mu gitondo bahita bamwica. Ariko Imana itabura uko igenza, ikora imirimo n'ibitangaza. Ndagira ngo nkubwire rero ngo haracyari ibyiringiro. Ndagira ngo nawe uvuge uti haracyari ibyiringiro. Mvugira ngo haracyari ibyiringiro. Imana ishimwe cyane. Haracyari ibyiringiro yuko Imana yagutabara. Ubwo Petero yabonaga birangiye, ubwo yabonaga apfuye, ubwo yabonaga ntaho gutabarirwa, ubwo yabonaga ab'itorero batamutabara, ubwo yabonaga abaturanyi batamutabara, ubwo yabonaga umuryango we utamutabara, Imana yaramutabaye kandi iramurengera. Kandi yamukuye ahantu hakomeye buriya, kuko urupfu rwari rwamusatiriye. Nawe ubitekereje neza, rwari rwamusatiriye koko, bwari buke yicwa. Imana ishimwe. Ariko mu gicuku cya nyuma, mu mugoroba wa nyuma, abana b'abantu bibaza bavuga bati birarangiye, babona yuko rwose bibaye, babona yuko bagiye kumwica, ariko Imana iramurengera. Imana ijya igukura ku mwamba, Imana ijya igukura ahakomeye. Hari igihe ubona birangiye, hari igihe ubona intambara zikugose. Imana ishimwe. Nk'uko yabonaga azirikishijwe iminyururu, yakitegereza inzugi zikinze iyo gereza yari arimo, akabona n'iz'ibyuma, naho yaca ngo aruceho akomeze. Ariko Imana ntabwo ikangwa n'ibirinze umuntu, nta nubwo ikangwa n'ibiboshye umuntu. Imana ishimwe. Ahubwo yo ikora imirimo yayo mu mbaraga zayo. Imana ishimwe. Bene data, hari abo Imana yabwiye akazi, hari abo Imana yabwiye kuzubakira, ariko mukomeze muvuge muti haracyari ibyiringiro, muvuge ngo Imana iri kumwe natwe. Imana ishimwe, izabibakorera nk'uko yabibasezeranyije. Buriya yari yarabwiye Petero ngo nzakurinda mwana wanjye, nzakugirira gutya, akabona bigoye, ariko Imana yabikoze ku munota wa nyuma, Petero arabibona. Hanyuma rero namwe mwizere Imana, ntabwo ikanzwe n'abarozi bakugose, ntabwo ikanzwe n'uko uhembwa umushahara muke, nta nubwo ikanzwe n'uko nta kazi ufite, ahubwo yo ifite imbaraga zayo kandi ifite inzira izacamo ije kugutabara, nk'uko yatabaye Petero ikamukura mu maboko ya Herode yari bumwice. Imana ishimwe cyane. Ubwoko bw'Imana, nagira ngo mbinginge rero mukomeze gukomera, mukomeze kuvuga muti Imana ahari natwe yadutabara, haracyari ibyiringiro ko igiti cyatemwe cyakongera kigashibuka. Imana ishimwe cyane. Reka dusenge, dusabe Imana imbaraga zo kugira ngo tugume mu byiringiro, tugire ibyiringiro kandi dukomere. Uri Imana witwa Ndiho, urakoze kubw'ijambo ryawe. Twumvise yuko dukwiye gukomezwa n'ibyiringiro, twumvise yuko dukwiriye kugira ibyiringiro muri bino bihe. Kandi Mwami Imana, tubonye yuko udakangwa n'ibituzengurutse bitwasamye bishaka kutwica, ahubwo ufite inzira uzacamo uje kudutabara. Ngaho rero rengera ubwoko bwawe, ngaho Uwiteka ababuze ibyiringiro bibongerere, ngaho komeza ubagirire neza, utwambike imbaraga, uduhe kugubwa neza, ugire neza bugacya bukira, mu izina rya Yesu, amen. Yesu aguhe umugisha kandi akomeze kukwagura, n'ubutaha uzagaruke wongere tuganirize ijambo ry'Imana. Murakoze cyane.